Ishimwe. Mbwira abana, abantu bave mu byaha, amen. Bave mu bintu bidahesheje Imana icyubahiro, bave mu bintu bidafite umumaro, bave mu bintu bidafite icyerekezo. Haleluya! Abantu bashaka Imana, Imana ishimwe. Haleluya, haleluya! Ijambo ryarambwiye ngo ukunda Imana niwe umenywa nayo. Mu yandi magambo, ibintu byose wakora udakunda Imana ntacyo byaba bimaze. Mu yandi magambo, ibintu byose wakora udafite inzira z'igisiyoni ntacyo byaba bimaze. Haleluya! Kuko birivuze ngo iki? Iravuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge. Imana yambwiye ngo mbwire abantu, ije kunyura mu bantu, yambwiye ngo ije gukora isaka. Imana ishimwe, haleluya! Mu gihe uzi ko yuko udafite inzira z'igisiyoni, Imana ije kubarana nawe. Haleluya! Mu gihe uzi yuko udafite inzira z'igisiyoni, Imana ije gusaka. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Bibiliya iravuze ngo dore kubaha Uwiteka. Mama, uri kubaha Uwiteka? Papa, uri kubaha Uwiteka? Musore, uri kubaha Uwiteka? Haleluya! Mukobwa, uri kubaha Uwiteka? Imana ishimwe cyane. Njya nkubwiye ngo niba utubaha Uwiteka, Imana ije kwarana nawe. Niba utubaha Uwiteka, Imana hari ibyo ije gusobanura ku buzima bwawe. Haleluya! Imana ije kukunyuraho. Bakubwiye kenshi ntiwemera. Imiburo y'Imana wumvise ni myinshi muri wowe, ariko wanze kureka, wanze kurekura. Haleluya! Ntutangarize ngo wikunde isi. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Mbanze nkubaza, haleluya. Amen. Gira ahantu uva, gira ahantu uva, gira ahantu uva. Haleluya! Va mu bigirwamana, va mu busambanyi bwakubayeho akaramata, va mu businzi bwakubayeho akaramata, va mu magambo yakubayeho akaramata, va mu bwibone bwakubanyeho akaramata. Haleluya! Va mu kuraguza byakubanyeho akaramata, va mu guterekera byakubanyeho akaramata, va mu kubeshyera byakubayeho akaramata, va mu ishyari byakubayeho akaramata. Haleluya! Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo topaya siniwa, dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Nayo nkubwire ngo va mu byaha. Ibintu byose wakora utubashye Imana ni zeru. Ibintu byose wakwishingikirizaho udafite inzira z'igisiyoni ni zeru. Haleluya! Imana yambwiye ngo ije gukora isaka, ni waya sire bone drome fo. Yambwiye ngo ije kugendana n'abantu, yambwiye ngo ije kuburana n'abantu. Haleluya! Wa mupasiteri uzi ko ufite ukuri, ukuri warangiza ntukuvuge muri wowe, ugashyigikira ikinyoma muri wowe, Imana ije gukubita kinubi. Imana ishimwe cyane. Imana ije kugusekura, topaya siniwa. Imana ishimwe. Niba uzi ko uri umupasiteri, ukaba uzi ko ufata ikinyoma ukagihereza intebe, ukuri muri wowe ukagupfukirana, Imana yambwiye ngo iraje. Haleluya! Ugasanga umuntu ni umuvugabutumwa, Imana ishimwe, ikinyoma yagihaye intebe, ukuri aragupfukiranye. Imana ishimwe. Nagira nkubwire ngo Imana ije kwana n'abantu. Abantu mwashyize inda imbere, haleluya, ahubwo ngo mushyire Umwuka Wera w'Imana imbere, ahubwo ngo mushyire ijambo ry'Imana imbere. Haleluya! Yesu yambwiye ngo aje gusekura. Amen, haleluya! Ijambo ryavuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi topaya siniwa, kuva mu byaha niko kujijuka. Haleluya! Ntangariza abantu ngo bave mu byaha. Abantu muve hanze, hanze ni habi, hanze nta cyiza kibayo. Imana ishimwe. Hanze ni mu mubabaro. Haleluya! Ariko iyo wisunze Yesu akubera ibyiringiro, iyo wisunze Yesu akubera igihome, iyo wisunze Yesu akubera umujyanama. Amen. Bibiliya ivuze ngo iki? Iravuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwe, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Amen. Ibintu byose wakora, papa, udafite kubaha Imana ni zeru. Ibintu byose wakora, mama, udafite kubaha Imana ni zeru. Haleluya! Niyo waba uhanura, niyo waba uvuga indimi nk'iz'abamarayika, niyo waba utunze amafaranga. Haleluya! Amafaranga ni amashyitsi, uyu munsi araza, ejo akagenda. Haleluya! Mu yandi magambo, ishingikirize kuri Yesu. Imana ishimwe. Umugabo bita Saduraka na Meshake na Bedenego bikomeje ku Mana. Haleluya! Mbese ibyiringiro byabo cyangwa umutima wabo. Bawuhanze Imana, haleluya. Imana ibana nabo, Imana ishimwe. Hariya umwami afata kuba mbese yemeza kubajugunya mu itanura ry'umuriro, yari azi ko ibizabo birangiye, amen. Ariko bano bagabo bari bafitiye Imana icyizere, muri bo bari baramaramaje, haleluya. Murokore, ufite kumaramaza muri wowe. Murokore, hari ibyaha waretse, Imana ishimwe. Murokore, hari ibyaha wamaramaje kuri wowe, ubisiga inyuma, amen. Baravuze ngo iyi Mana twizeye, naho yadukiza cyangwa ntidukize, ntabwo dushobora kugira gute, ntabwo dushobora kubarara ibigirwamana, amen. Muri bo mbese bagiriye Imana icyizere, bagira guhamya. Munyamasengesho, uri guhamiriza hehe? Muhanuzi, uri guhamiriza Imana hehe? Muvugabutumwa, uri guhamiriza Imana hehe? Haleluya, Imana ishimwe. Mbwira abantu ngo bave mu bintu bidafite umumaro, bahange amaso kuri Yesu. Yesu umuhanze amaso akubera ubwugamo. Yesu umuhanze amaso, haleluya, hakugeza kure, Imana ishimwe. Sadurake na Meshake na Bedenego bahamije Imana, Imana ibana nabo mu itanura ry'umuriro, amen. Nagira ngo umwami hariya yari yiteguye ko bagomba gupfa, amagambo yari menshi, bavuga ngo Imana yabo igiye kugaragara, haleluya. Dushima Imana ko Imana itajya iduterana mu kibazo, amen. Mbese umunyamasengesho urimo Imana, abantu bategereza ko ibyo birangiye, ariko Imana ikabana nawe, haleluya. Ijambo ryavuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwe. Ntangariza isi ngo niyubahe Uwiteka, ntangariza abagabo ngo nimwubahe Uwiteka, ntangariza ababyeyi ngo nimwubahe Uwiteka, ntangariza abavugabutumwa ngo nimwubahe Uwiteka, amen. Niba uzi gukorera Imana uyiryarya, izakwica. Niba uzi gukorera Imana uyibeshya, izagusekura. Nimara gusekura iguhambe, Imana ishimwe cyane, haleluya. Nimara gusekura igushingure. Abantu muve mu bidatunganye, haleluya. Ijambo ryavuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwe, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Mbwire abantu ngo nimuve mu byaha, Imana ishimwe, haleluya. Mugire ibintu musezerera, mugire ibintu mugira gute, bantu badukurikiye, mugire ibintu mugira gute, mugire ibintu musezerera, hanyuma Imana ibahereza umugisha. Ariko 2025 ugira ibintu usezerera, amen. Bije kuko 2024 watsinzwe cyangwa se warashwe, amen. Ariko byibuze 2025 ugira impinduka muri wowe, ubwire Imana ngo Mana, nkeneye kongera ukampereza izindi mbaraga, nkongera nkabana nawe, nkongera nkasenga, nkagira imbaraga nk'iza mbere, nkagira Mwuka Wera nk'uwa mbere, haleluya. Muri wowe ufate décision, muri wowe ufate icyemezo, haleluya. Umuririmbyi yaravuze ngo umugabo nta bwenge yagiye nta rwandiko, hagira ngo arinjira nk'uko abandi binjira, herato yasiniwe, ariko ageze ku irembo bamubaza urwandiko, asanga atarufite. Muroko, uracyafite urwandiko? Muhanuzi, uracyafite urwandiko? Munyamasengesho, uracyafite urwandiko? Mushu, uracyafite urwandiko? Mwihangane, haleluya. Uyu munsi nazanye ibintu bisharira, ariko nimwumva ukuri, biravuga ngo nimwumva ukuri, haleluya, niko kuzababatura, Imana ishimwe. Muvugabutumwa, uracyafite urwandiko? Haleluya. Banza wisuzume niba ugifite urwandiko. Mbese mu kubana n'Imana kwawe, reba niba ugifite urwandiko. Mu buririmbyi bwawe, reba niba ugifite urwandiko. Mu buhanuzi bwawe, reba niba ugifite urwandiko. Mu ivugabutumwa ryawe, reba niba ugifite urwandiko, haleluya, Imana ishimwe. Ijambo ryavuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwe, kandi topa yasiniwa hera distance for power, ngo kuva mu byaha niko kujijuka, Imana ishimwe. Ntangariza abantu ngo bave mu byaha. Amen. Amen. Ntangariza abantu ngo bave mu byaha, Imana ishimwe. Amen. Ibyo urimo byose, va mu byaha, haleluya. Mu yandi magambo, niba uzi ko utubaho Uwiteka, amen. Amen. Niba uzi ko utubaho Uwiteka, papa, Imana ishimwe, haleluya. Niba uzi ko utubaho Uwiteka, nakaguza yanjye ngaka, Imana ishimwe. Niba uzi ko utubaho Uwiteka, haleluya, Imana ishimwe. Niba uzi ko ni gutya Imana yambwiye ngo niba uzi ko utubaho Uwiteka, ije gusekura. 2025 Imana ije gusekura. Mu bahanuzi irasekuye, mu bavugabutumwa irasekuye, mu bashumba irasekuye, topa yasiniwe, mu baririmbyi irasekuye, niko Imana yambwiye, mu badiyakoni irasekuye. Nimara gusekura izakwica iguhambe. Twaravuze, muravuga ngo niko byahoze, ngo ba nyirandabimenyereye. Imana yambwiye ngo ije gusekura, topa yasiniwa hera distance fo. Uhindurwa n'imiburo y'Uwiteka, munyamasengesho, uhindurwa n'imiburo y'Uwiteka, mushumba, mbese uhindurwa n'imiburo y'Uwiteka, muhanuzi. Imana yambwiye ngo ije gusekura. Yesu yambwiye ngo topayasi aje gusekura, Imana ishimwe. Ijambo ryavuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuba mu byaha niko kujijuka, Imana ishimwe. Uko kuntu kwabafashe ikinyoma ukagihereza intebe mushumba, Imana ije gusekura. Yambwiye ngo irakurutse, yambwiye ngo igugize ku karubanda, Imana igushyize ku kabarore. Kandi umuntu wese agize gute? Umuntu wese arakumenya. Amen. Ntangariza abantu badukurikiye, Bibiliya iravuze ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Imana ishimwe. Bantu, muve mu byaha, muve mu bintu bidafite umumaro. Hareruya. Niba uzi ko uri umusambanyi, Imana ije kugusekura. Niba uzi ko mbese inda yakunaniye, Imana ije kugusekura. Niba uzi ko uri umunyeshyari, Imana ije kugusekura. Niba uzi ko uri umugambanyi mushumba, Imana ije kugusekura. Hareruya. Niba uzi ko utunze abagore barenze 10, Imana ije kugusekura. Hareruya. Niba uzi ko urara mu marogi, Imana ije kugusekura. Hareruya. Biragatsindwa kubwira ba nyirandabimenyereye we, bameze nk'igishyimbo cy'ikigugu. Topaya siniwa heradisitase fora pawa. Muhanuzi, Imana ije kugusekura. Niba uzi ko muri wowe udafite inzira z'igisiyoni, Imana ije kugusekura. Imana ishimwe. Ijambo ryavuze ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Hareruya. Ntangariza abantu ngo nimuve mu byaha. Imana ishimwe. He munyamasengesho, va mu byaha. Ha muririmbyi, va mu byaha. Mukirisitu, va mu byaha. Hareruya, hareruya. Ugasanga umuntu ni umushumba, ari gushyigikira ikinyoma. Hareruya. Imana ishimwe. Yafashe ukuri aragupfukirana. Imana ishimwe. Niyo nkubwiye ngo kuri uri gupfukirana, Imana ije kukuruka, Imana ije kugusekura. Kandi ubwo igusekuye ikubise mu cyico, nimara gukubita mu cyico iragushinguye. Nimara kugushingura, abantu bose bazagira gute? Abantu bose bazabimenya. Iyi seku nayiguze yanjye. Amen, haleluya. Kandi nayiguze mfite amakuru, ntabwo ari ibintu byapfuye kwizana gusa. Imana ishimwe, haleluya. Hanyuma biravuze ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Amen, haleluya. Mbwira abantu badukurikiye, banza wisuzume: uracyafite urwandiko rw'inzira mu muhamagaro wawe, cyangwa se ukubanye n'Imana uracyafite urwandiko rw'inzira? 2025, bwira Imana ngo ma hari ukuntu amavuta yamenetse, hari uko narangaye, ariko byibuza uku kwezi kwa mbere nkeneye kongera kubana na uyu mwaka, nkeneye kongera kumpa imbaraga z'umutima. Haleluya. Imana ishimwe. Kuko 2024 hari uko utabaye maso, 2024 wararashwe, 2024 wararangaye, ariko byibuze 2025 ubwira Imana ngo ma ongera umpereza andi mahirwe. Imana ishimwe, haleluya. Ijambo ryarambwiye ngo nkunda abankunda, kandi abashakana umwete bazambona. Amen. Witonde n'abantu bakunda Imana kandi birangwa.